Biranyobera. Mukuru wanjye n'ubundi araza asanga ndatetse, yumvishije ibyo bintu bimbayeho, aragenda abwira nyina ati: "Ma, ati Mukansiga aragenda akagenda yisurira, ati se agasura no mu bantu, ati rwose ati namwumvise." Ati abaza mukuru wanjye ati: "Se niyo, ati ko wabyaye ibyo bigeze bikubaho?" Mukuru wanjye ati: "Oya, ntacyo nigeze mbona." Yakoze iki? Mama yahise afata ibishyimbo, afata n'imyumbati n'ibihaza n'ibijumba, amwandikira urupapuro ngo: "Ugende uruhumuye." Umwana aza yikoreye, amana urupapuro, arambwira ati: "Mama yampaye urupapuro ngo nduguhe." Urupapuro ndarufata, ati: "Ariko urusome umugabo adahari." Ncunga umugabo yakiye, njya nicara ku buriri ndarusoma. Anyandikira ibarwa rivuga ati: "Urananirwa kuza nkifite ubushobozi bwo kugukamishiriza, uzaza ntabwo mfite." Nuko ubwo none ndavuga nti: "Se ndabigenza nte?"